Banyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda. Kuri iyi tariki ya 1 Nyakanga mwaka w'2026, twifatanyije n'Abanyarwanda bose kwizihiza umunsi w'amateka igihugu cyacu cyabonye ubwigenge, kikaba repubulika yigenga kandi yemewe n'amahanga. Uyu munsi utwibutsa itariki ya 1 z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1962, umunsi u Rwanda rwabonye uburenganzira bwo kwigenga, kwiyobora no kwifatira ibyemezo nk'igihugu gifite ubusugire. Ubu ni wo murage ukomeye dukwiye guharanira igihe cyose. Ubwigenge bwazanye kandi ishingwa rya repubulika ishingiye ku baturage, aho ubutegetsi bukomoka ku bushake bw'abaturage, aho gukomoka ku murage umuntu avukana akawuvana mu muryango runaka. Uyu munsi turishimira ko nubwo imbogamizi zitabura, ariko byibuze iryo hame niryo rikomeje gushingirwaho n'itegeko rikomeye, itegeko nshinga ry'u Rwanda kugeza na n'ubu. U Rwanda rwigenga rwabaye umunyamuryango w'umuryango w'abibumbye, rugirana umubano n'ibindi bihugu nk'igihugu cyigenga kandi gifite ubusugire. Iyi statut niyo igihugu cyacu kigifite kugeza amagingo aya. Ariko kandi ubwigenge ntibugomba gusobanurwa nk'ibendera, indirimbo yubahiriza igihugu cyangwa se imipaka gusa. Ubwigenge nyabwo ni uko abaturage bagira ijambo mu miyoborere y'igihugu, amategeko akubahirizwa kimwe ku bantu bose, uburenganzira bwa muntu bukarindwa, kandi buri munyarwanda akabaho afite umutekano, ubwisanzure n'icyizere cy'ejo hazaza. RDI Rwanda Rwiza yemera ko umurage wa repubulika ugomba kurushaho gukomezwa binyuze mu kubaka demokarasi isesuye, ubutabera bwigenga, ubuyobozi buhabwa kandi bubazwa inshingano n'abaturage, n'ubudasumbana hagati y'abenegihugu bushingiye ku kuri no ku bwubahane. Twemera ko igihugu gikomeye kitubakirwa ku macakubiri ayo ari yo yose, ahubwo gishingira ku cyizere abaturage bafitiye inzego zacyo. Iyo abaturage bafite ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo, kwishyira hamwe mu mashyaka n'amashyirahamwe yaba ya politike cyangwa se n'ayandi, no gutora abayobozi mu mucyo, nibyo byonyine bikwiye kugira ngo repubulika ikomeze kubaho mu buryo busesuye. Uyu munsi turibuka kandi turashimira abaharaniye ubwigenge bw'u Rwanda. Tunaha icyubahiro abazize bose amateka mabi igihe igihugu cyacu cyanyuzemo. Inshingano z'iki gihe ni ukubaka ejo hazaza aho amateka atongera kuducamo ibice, ahubwo akaduhugura, tukubaka igihugu kirangwa n'ubwubahane, amahoro n'iterambere risangiwe. Umunyarwanda ugira uburenganzira bungana imbere y'amategeko. Nidufatanye twubake u Rwanda rwigenga koko, rwigenga mu mitekerereze, mu bukungu, mu butabera no muri demokarasi. Harakabaho Repubulika y'u Rwanda, harakabaho Abanyarwanda. Murakoze.